ubundi ku bwa FPR ukuntu yo ibe ishaka ibintu ishaka ngo ibyayo biba ari byo bijya mbere ibyayo bijya mbere gusenya ibya ariko rero mbabwiza ukuri ntabwo burya wakagombye kureba senya ikigomba gusenya wenda wo kuvuga ngo kuko iyi nzu yubatswe ngo narakanaka ngo ni umuparimoto ngo ni iki kuko ibi byagenze gutya ariko harimo n'inyubako nyinshi bagikoreramo zabayeho n'icyo gihe niyo mpamvu rero kuvuga ngo nta bwigenge bwabayeho zaboro tubanze turebe uyu munsi koko mu Rwanda niba ibyo uvuga byabaye icyo gihe nta nibura nta bisa nibyo ngibyo byabaye icyo gihe munzi zabaye abantu barahunga bagira gute ariko uyu munsi ubanyarwanda uzari benshi bahunze igihugu FPR yarinjiye abandi barasohoka hari isomo yakagombye gukura mu uyu munsi FPR yingo yikuvuga FPR yagiye ku butegetsi hari abayifashije ntago yo yifashije ngo yibone mu imbaraga gira ngo barateye ngo guhera ku bwa bangurumbe na bande za 60 na kangahe za kibitwinyenzi n'ibiki kuzageza muri 94 bagize bafashe ubutegetsi bagombye none kwicara uyu munsi bakareba ati ese ko twagiye hari abadusutemye ko tubizije y'abazungu cyangwa se abo ngabo ari ibingibi bagombye amafaranga yose bakoresha mu kwirwa abanyarwanda bahangana n'abandi barwana barasana banekana bagira ayo yagombye kuba ari guteza imbere igihugu bagombye kureba ati none niba turi kubaho icyashara mu buryo bumeze gutya na gutya kubera iki niyo baradufashije ejo batagenda ngo bafashe abandi iki nababwira nkubwiza kuri FPR nyifite inyungu nyinshi cyane mu kuba yahuza n'ana kumvikanisha abanyarwanda nabyo byo kwirwa bavuga ngo nta bwigenge bwabayeho ngo nta kibyabaye dabor ubanza urebe ese bwabayeho uyu munsi wowe ibyo uri kuvuga ku bandi uyu munsi wowe bihagaze bate uravugaho iki wowe uravugwaho iki ibyo iri bikuvugwa ku bandi icyo nicyo abantu bagombye kwicara bakareba mwumvise karasura ukuntu yagiye yabivuze mwumva n'abandi ukuntu babivuga n'abandi ubu ngo uyu munsi koko yakagombye kuba itari kuvuga tugaruke ku ibi bintu by'umugabo Ibya Uwizeyimana uko ari kubivuga uko yavugaga ntago ari kuvuga bishatse kuvuga ngo umunyarwanda aragenda ahindura imvugo bitewe n'icyari n'inyungu ari kugenda abona ariko mubabwize babwize ukuri hari uwo izo ibyo ngibyo uri gukora hari uwo biri guha inyungu cyane kurushaho wa wundi ugamije kugira ngo abanyafurika n'abanyarwanda muri rusange tuzahore tumeze gutya turi muzunga bari mubare w'abanyarwanda nongera nashimira abanyarwanda cyane cyane bagiye baba bahanze buriya navuga ko bafitiye akamaro kanini cyane abanyarwanda bari mu gihugu dabor ubanza urebe icye uzaza wese ariko nongere mbabwire akaburiye mu isiza ntaho kabonekera mu isakara ntago ibyaburiye kuri FPR tuzabibonera kuri FPR tuzabibonera muri rubanda uri guharanira impinduka yo kuri FPR yava ku butegetsi bakunzi bacu no kuri ganza ndetse no kuri tsinda twongera tubasuhuze mwese kandi tubabwira tuti umunsi mwiza w'ubwigenge tubabwira tuti umunsi ubabere mwiza gira ngo rero ni umunsi ibyo ari byo byose kandi bizwi ko ari umunsi w'amateka y'u Rwanda ya mbere nyakanga mwaka w'1962 rudere independence nubwo bamwe batawemera batemera ubwigenge ngira ngo ikintu turakigarukaho kuno munsi ariko twongere tunagaruke no ku bindi bibazo abanyarwanda bafite ubu ngubu ndetse bisa naho bituma bari mu bucakara bushya bisa naho bari mu bucakara bushya akunzi bacu rero kuri ganza ndetse no kuri tsinda hano kw'iyo munsi w'isabukuru n'isabukuru cyase ni yubire y'imyaka 60 y'ubwigenge hano kubw'inkotanyi n'abazishyigikiye ntago bemera ibintu by'ubwigenge gusa nyine turebye hari uburyo bagenda bisobanura turi buze kugaruka turagaruka ku mvugo y'uyu munsi ku isabukuru y'imyaka 60 y'ubwigenge tugaruke ku banyapolitiki hano mu Rwanda no turagaruka ku munyapolitiki Evode Uwizeyimana no turabizi ni umuntu ukunda guhindagura indimi cyane nova bitewe naho ari turabizi amagambo yagiye avuga akiri mu buhungiro turabizi Evode Uwizeyimana ni imvugo ubu ngubu bari gukoresha bishatse kuvuga ngo imvugo
nyirurugo ateye nawe niyo agomba gutera nyine muri rusange cyangwa se bitewe na circumstances z'ahantu yabari. FPR rero nago yemererwa bwigenge kimwe nuko natwe ubu ngubu hari uko tubona uko ibintu bimeze ubu ngubu. Hari uko tubibona twega turi mu bibazo rega bikomeye. Twe tu icyitwa bwige ubundi kwigenga ni igiki cyangwa se hari uburyo ngende buze kugenda mbisobanura mu buryo bugiye bitewe nuko tubayeho. Hari ibibazo abanyarwanda turi mu uyu munsi ahubwo bigaragara nk'uko turi mu bucakara cyangwa se turi mu bundi bukoloni. Ariko uko byagenda kose ikibazo ntago kiri kuri bariya bazungu, twebwe tujye turebera ibyo warega bariya natwe ibyo turi kurega ngaba. Hari ibyo aba basaza ba Tito n'abandi barega leta ya kera bitewe n'icyo gihe bari barimo, natwe ibyo turega ubu ngubu, ndetse ugasanga ibintu twebwe ku buryo turareba Afurika turayirebera mu bihugu byinshi nk'ibihugu turi mu bukoloni cyangwa se turi mu kintu kibi cyane dutezwa na bene wacu busa nuko abazungu bari. Rero twabyanga twabyemera urumva ubwigenge bwarabonetse ariko akamuga kacerega turimo ari ibyo ngibyo twagombye gushaka ikintu cyashimangira neza ubwo bwigenge nyabwo kuko tukavuga tuti umunyarwanda. FPR avuga ngo haba icyo gihe cyavaga y'impunzi z'abanyarwanda bituma budasangirwaho ku buso abanyarwanda bahunze u Rwanda nibakeya. Nta gihugu na kimwe ku isi utasangamo abanyarwanda bahunze FPR inkotanyi bari kwirukanka. Abanyarwanda barirwa birukanka ku isi hose bararira bati turi kwicwa mu buryo bumeze gutya na gutya, turagabwaho ibitero ndetse tubigabwaho n'abanyarwanda bene wacu. Abanyarwanda barapfa hirya no hino birirwa bahunga ndetse n'ubu ngubu barahunga umunsi ku munsi. None se nabyo tugire tuvuga tuti twarabuha ariko tunanirwa management yabwo, twananiwe management yabwo kugeza iyi saha se bimeze bite? Ibyo duseka abandi twega turabyubahiriza niyo kintu twagombye kwicara nanone agakanya turi kureba. Karasere Mabure nawe rero mwibuke mu rubanza tuzarukurikira mu kwezi kwa karindwi, ni urubanza rwose rukomeye. Karasere ati aho yavuze ati bamurega ko yavuze ngo abami cyangwa se ubutegetsi bwa cyami cyangwa se abatutsi b'icyo gihe ubutegetsi bwa cyami we niko bamurega yuko ngo bahunze kubera ko bavugaga ngo aho bambariye inkindi ntago bahambarira ubucocero ngo bibari yo mpamvu. Karasira biri mu kirego aregwa, hakazamo ikindi cyo kuvuga ngo kuri kanjogera niba ngo yaragiraga gute n'ibintu byigishwaga byarigishwaga mu mashuri. Ibyo ngibyo byo nta muntu utabizi, abanabizi icyo gihe barabyigaga naye barabyigishaga. Ibyo ngibyo biri mu bintu barega Karasira Aimable mu rubanza dutegereje uyu munsi. Ibyo ngibyo nabyo turagenda tubigarukaho. Hano turashaka kugira ngo turebe izi mvugo z'abanyapolitike ba FPR inkotanyi ibyo bagenda bashingiraho natwe twerekana vuye yacu. Turagaruka kuri Evode Uwizeyimana, tuze kugaruka noneho ku byo leta noneho mu nda y'ingoma nyirizina icyo batekerezaga ko bagiye babaza babahereye mu nda y'ingoma. Hano rero ku uyu munsi w'isabukuru ya mirongo itandatu y'ubwigenge bw'u Rwanda, twose tubyemere u Rwanda rwarigenze ruhabwa ubwigenge. Kuba rero ikintu waragihawe, icyo nongera kugarukaho, ugiye kuburana n'ababirigi bakubaza niba perezida w'u Rwanda ari umubirigi, niba akorera mu kwaka, niba perezida w'u Rwanda akorera cyangwa hari uwigeze gukorera mu kwaka kw'ababirigi, ntibivuze yuko bataguhaye ubwigenge. Hagarara ku bwigenge noneho ukangure n'abaturage ati dore ibi n'ibi bimeze gutya na gutya. None se ubu ngubu turi gukandamizwa? Ubu se umubirigi ni uri kuza akabwira ati murandure abaturage imyaka? Umubirigi se cyane uri kuza akavuga ati abaturage bahinge, nibamara guhinga imyaka muyijyane? Ibyo byose biragaragara, nta ikibazo birahari kandi turabibona. None kubera iki bidakemuka? Nuko ari impamvu nyine bidakemuka. Turakandamiza bene wacu, tugashimuta bene wacu, tukicera ubuzo bene wacu, tukabuza bene wacu kuhaha, tukababuza ijambo, ibihugu bigafunga, imipaka igafunga, ibiki n'ibiki. None urangiza ngo nta hari ibyo ngibyo ugiye kurebera mu iyo angle wasangana n'ubu bibazo bigikomeye, ahubwo abanyarwanda bagikeneye kugira ngo bibohoze nya. Ubu gikeneye ni ukwibohoza, naho ubwigenge bwo dushingiye ku by'abazungu bakoze, nubwo bazarabwenge bagashaka kugira ngo bashyireho nyine turabizi uko bigenda muri Afurika n'ibiki, ariko twahagombye kureba. Ni ukuvuga ngo iyi ni inyigisho igenewe umunyarwanda uwo ari we wese, aba ari ku butegetsi, aba ari umuturage, kuko umuturage niwe uzazamuka n'ubundi akazaba umutegetsi, kugira ngo umenye kwibohoza nyako koko. Niba bagushyiraho igitutu kugira ngo ukore ibyo ushaka,
none nabo bagasigara bagushyigikiye kubera ari kominote zikomeye ntabwo ibyo ngibyo byagira. Hano rero senateri Evode Uwizeyimana ku mpamvu u Rwanda rutizihije yubire y'imyaka 60 y'ubwigenge ntabwo rwayizihije nyine kubera ko ntabwo rwemera ko n'ubu ntabwo babyemera ze ko bigenze. Yewe ngo bizihiza ngo isabukuru ngo FPR yafatiyeho ubutegetsi bishatse niba yafatiyeho ubutegetsi niba ariho yagiye gute ni ukuvuga ngo biziza icyo FPR iyo yemera bishatse kuvuga ko uzaza agakura FPR nawe ashatse yabigenza uko abigenza burya ni bya bindi bibi byo kuza abantu basenyagura iby'abandi bubatse sibyo hari ibyakozwe hari ibyo tugenderaho imihanda abantu bagenderaho hari ibibuga by'indege hari ibibuga by'imipira hari za presidents abantu babamo hari ibiki n'ibiki n'ibindi byinshi cyane uba ugomba guhera uti nibura tujye none ukareba amakosa yaba yarakozwe n'icyo gihe ukavuga uti ndaza gukosora burya rega ntabwo ari ngombwa kugira ngo umuntu asenyagure ibintu byose hari buryo uri gusenya uburi ni kwisenya uri gusenya igihugu uri kugira ahubwo ukagomba kureba icyakozwe kitari cyo koko kiri ni ikihe cyangwa se umuco utari mwiza ni uwuhe ibitaragenze neza ni ibihe ubundi ahanini ukareba uti hakorwaga ibikorwa ibi n'ibi bibangamira uburenganzira bw'ikiremwa muntu icyo ni cyo abantu bagomba kwitaho kurusha uko wavuga ngo ibi n'ibi n'ibi rero baravuga ngo ni umusenateri mu Rwanda Evode Uwizeyimana avuga ko nta mpamvu ihari yatuma abanyarwanda bizihiza imyaka 60 babonye ubwigenge kuko ngo ikintu cyabaye ku ya mbere nyakanga 62 kitakwitwa ubwigenge ikintu cyabaye ku ya 60. Senateri avuga ko impamvu ibyo u Rwanda rwahawe n'Ububiligi atari ubwigenge harebwe ko kuri uwo munsi nyirizina abantu bishwe no ku minsi yakurikiyeho kugeza ku ya kane nyakanga iyo ngengo abantu barishwe guhera icyo gihe. Noneho yabwiye TNT ati leta ya M ya mbere yageri gwara kayibanda yibanze ku gutoteza igice kimwe cy'abanyarwanda iyo leta yo ubwayo ntiyafataga ibyemezo iby'ingenzi byafatirwaga i Buruseli. Yakomeje agira ati iyo leta yakurikiwe n'iya Habyarimana nayo yakoze ibisa ku bijyanye no kubiba amacakubiri mu banyarwanda iyo nayo ku buryo bukomeye abafaransa bari bayifitemo uruhare rukomeye u Rwanda ntabwo rwari rufite ubwigenge ariko n'ubu abafaransa barafasha u Rwanda rwagiye muri francophone u Rwanda rwagiye muri commonwealth noneho duvuge yuko noneho kuba bari gukorana izo cohabitation cyangwa se izo alliance nibyo byose abafaransa muri francophone n'abongereza muri commonwealth ubu bimeze bite nabyo tuba ariko tubyita se wenda dushingiye kugatuna mwene cyangwa se kubidukorerwa abanyarwanda dushingiye kuko tubona nta bwisanzure uburenganzira ikiremwa muntu dushingiye ku bantu baburirwa irengero mu Rwanda dushingiye ku buzima abanyarwanda babayemo kandi tugenda tubona umunsi ku munsi tubishyire kuri bariya nicyo nongera kugarukaho mu by'ukuri turamutse twicaye ngo tugiye mu rubanza na bariya baravuga bati ntago twaje ngo tube perezida wanyu cyangwa tuba abaminisitiri banyu n'izo nzego zanyu aba barandurira imyaka cyangwa babahungita cyangwa babicisha inzara si bene wanyu bagenzi banyu twebwe twibereye iwacu none se twebwe twakoze iki kugira ngo ibyo ngibyo bihagarare ni ukuvuga rero iki ngiki ugiye ushingira ngo leta iyi yakoze ibi n'ibi nta leta n'ubundi uzabura amafuti buri yose yego amafuti wenda ntabwo ashobora ko hari igihe atabangana ariko ibyo ari byo byose nta leta izabura amafuti no gukandamiza bene igihugu dushingiye none ku byo turi kubona ubu ngubu. None yagize agira ati iyo leta yakurikiwe n'iya Habyarimana nayo yakoze ibisa ku bijyanye no kubiba amacakubiri mu Banyarwanda iyo nayo ku buryo bukomeye abafaransa bari bayifitemo uruhare u Rwanda ntabwo rwari rufite ubwigenge. Abafaransa murabe mwumva twajya twirwa tuvuga yuko dukandamijwe yuko abanyarwanda amarira y'abanyarwanda reka natwe noneho tuvuge tuti commonwealth na francophone ibi bintu muri gusutena ibindi kuvuga ngo n'ubundi n'iyi saha biriya ibihugu bikomeye Amerika Ubwongereza Ubufaransa n'ibindi n'ubundi biri gukorana n'u Rwanda kandi biri gukorana n'u Rwanda natwe mu gihe turi kurira bishatse gusobanura iki Evode ngira ngo urabyumva uyu musenateri yabajije ati ku ya mbere nyakanga 62 abatutsi barahigwaga amazu yabo yaratwitswe abandi baricwa cyangwa bajya mu buhungiro ese ubwo hari icyo kwishimira kuri uyu munsi
Ubusanzwe mu Rwanda umunsi w'ubwigenge uhabwa agaciro ubarwa nk'ikiruhuko mu gihugu gusa nta birori bikorwa na leta kuri uwo munsi. We nicyo yashatse kuvuga yuko uhabwa agaciro kuko nta kintu gikorwa. Ariko nanone ni imvugo usanga basa guhura uraza kumva ati to rutarimara nawe cyangwa se abandi batuhabwa agaciro ariko nta kintu gikorwa. None se kureba kwivuguruza noneho. Ibyo byose muri wo nibiranditse byanze bikunze kandi u Rwanda ruzave muri wo rireke kuba umunyamuryango kubera iki ngiki. Noneho hari abavuga ko ari uko igihugu kitagwigondera gukoresha ibirori bikurikiranye kuko kuya kane nyakanga buri mwaka hizizwa umunsi wo kwibohora. Bya munsi se no kwibohora, umunsi twaribohoye. Umunsi w'ubwigenge wasimbushije umunsi wo kwibohora. Abanyarwanda twaribohoye cyangwa ahubwo twaragize turongera turakanyagwa niko ubu twaribohoye kuko cyakora wi hari abibohoye iyo bagenda bavuga bati twaribohoye twibohoye ubukene twibohoye ibiki n'ibiki biki hari abahari wenda bibohoye bameze neza ariko si urebye ibibazo abanyarwanda bafite koko ibura ry'amazi abantu baranywa ibiziba abantu baragira gute hirya no hino ibintu bindi koko twaribohoye tujye tureba icyo kintu natwe tugitekerezeho. Hari abavuga ko u Rwanda rwabonye ubwigenge bucagase muri 62 ari ubwo mu mpapuro gusa uhuru wa bendera kimwe n'ibizindi zivugwa mu matamatama. Hano ndumva iyi nkuru ndabona irangiye nari nayisomye nk'aho ari ndende cyane ariko murumva we yantuza ya Evode Uwizeyimana we uko abibona n'uko abitekereza. Ibi rero reka mbabwire Evode Uwizeyimana tugiye dushingiye ku ibi ngibi rwose ndababwiza ukuri ntabwo twazubaka igihugu nyacyo niba bari ibirigi baravuze bati mujyana ibyanyu n'undi bakaza bakaba bajyana bakakomeza bakakorera muri leta cyangwa ni nkuko n'ubu ngubu nyine amahanga agenda gumya afasha u Rwanda kandi tuvuga tuti hari uburenganzira bw'ikiremwa muntu butubahirizwa kandi na community zabo ndetse n'imiryango yabo mpuzamahanga ikomeza ikaza ikoyoboka ikereka ati dore ukuntu abantu bari gukandamizwa impunzi n'ubundi impunzi zarahunze zirakomeza zirahungana n'ubu zirahunga abanyarwanda n'ubu bari hanze ni benshi cyane ntweze bizagenze gute eh nwano rero aravuga bati Evode Uwizeyimana ari mu mahanga suku yavugaga umunsi u Rwanda rubona ubwigenge nibwo abantu batangiye guhunga barameneshwa birakomezwa kugeza ku itariki ya kane nyakanga ubwo genocide yashyirwaga mu kadomo ringibi ubundi Afurika buretse kuzamura ibitambaro bitatse amabara n'igikoronijwe mu isura nshyashya n'abategetse babo mu murengera zuba bw'isi abategetsi bacu nibirirwa bajya gusabiriza inkunga zibwo kurya ku baturage n'imbunda n'amasasu n'ibiki ubundi se wokuretse ibi ngibi byavuga mu Rwanda ubwigenge ntibi baraba ibi ngibi uramutse wenda ugendeye ku ibi ngibi nibyo mvuga nti uzarebe buri gihe uzasanga bavuga bati mu Rwanda inyerezwa ry'umutungo wa leta buri gihe ibyo ngibyo byo n'ubusambo buba busanzwe n'ibiki noneho bigatuma burya kugira ngo umuntu agumye agufate nk'umuntu ugukoronije nuko buri gihe ubugenda umutegeye amaboko abona ko kuri nk'umukene ushobora nkukura nk'ibihugu bikize muri Afurika ugasanga abaturage babyo kumvureba munsi y'ubutaka byabyo ibintu birimo ugasanga abaturage babo barahora mu nyenga y'ubukene n'ibiki ibi kibazo nongere mbabwira yuko tugiye tubihuriyeho muri Afurika mu buryo bugiye bunyuranye mu buryo burebure mu buryo ubunobu cyangwa se ubunobu icyo ngicyo ndakibabwiza ukuri cyakagombye kureba dabor twege tu muri Afurika turi kureba koko tukavuga tuti ibyacu twiteguye kuba twabikemura cyangwa ubwacu nitwebwe kibazo abanyafurika b'abaturage ntago turi ikibazo ahubwo ikibazo nabo bayobozi bagenda bajyaho abenshi bajyaho bate bajyaho kubera ko bashyigikiwe ari bya bindi mvuga nti byanze bikunze abazungu bagerageza gushaka uburyo nyine baryanisha abantu jyaho ku mututu w'imbunda ukureho abari bariho birukanke bagende bakwira imishwaro bakwire mu ibyo bihugu bazagarukane propaganda yo kurwana nanone abandi nabo bahunge
gutyo gutyo. Ariko ikintu kibabaje nuko kugeza iyi saha tushingiye nko kuri FPR nkotanyi kugeza iyi saha ntago ireba izo game cyangwa izo jezi kinwa ngo izigireho iti twavuye mu gihugu gutya dusiga mwaba ngaba tugaruka mwaba tugarukamo gutya abari nabo baragenda. None se wavuga ko FPR yagiyeho itashyigikiwe, hari ibihugu byayishyigikiye ndetse n'ibyo bihugu bikomeye, iyo ngiyo niyo iziryo banga. Kubera iki se none idatekereza iti none niba ariko jeza abazungu ziba zimeze, kuki idatekereza iti abo twirukanyemo abagiye bahetse imbunda n'ubu twirwa tuvuga FDL n'abari n'abandi bashobora kongera bagashyigikirwa, none natwe ugasanga ibyo twaye tugezeho natwe turabihombye n'ibiki? Aho ngaho niho wahagombye kwicara ugatekereza ukavuga uti iyi ni inama tuba tugira FPR, ukavuga uti aha ngaha none ndemeye ndatsinzwe. Muri kwa gutsindwa rero reka mvuge nti ndagaramye, reka twicare none ture nk'abanyarwanda kugira ngo tutazongera kubitwa rugondi henne na muri bwa buryo twinjiye mu buryo dushyigikiwe. Ese turamutse dufunguye umutwe kubera iki bari abo bitagenda gutya natwe ugasanga byongeye bigenda gute? Abantu baba ari uzarebe mu Rwanda abagabo benshi abagwa ku rugamba, abagwa mu magereza, abagwa abagira gute kubera ibyo bibazo byo guhora abantu bari mu bibazo by'intambara n'intambara. Aha rero hasaba umutima wa kimuntu, hakanasabamo n'iki n'ubwenge bwinshi bwo kureba uko isi iri gukora mu kugira ngo tugume muri bwa bucakara na bwa bukoloni. Ariko nanone ukugo bukoroni bw'ubundi bwoko aribwo tuvuga bukihishwa inyuma noneho bukaza ari twebwe dusigaye turi kwikoroneza ubwacu. Icyo kintu mucyumve, amafaranga twahagombye kuba turi gukoresha ngo twiteze imbere iwacu turajya kuyatanga bw'ibyashara tujya kuyagura imbunda zo kurasanya ubwacu. Turajya kuyagura imbunda zirahenda, amasasa arahenda. Amafaranga twahagombye kuba turi gukoresha kugira ngo abanyarwanda biteze imbere tuzamere nka bya bihugu by'Iburayi cyangwa Singapore n'ahandi tuvuga, turajya kwirwa tuyakoresha mu butasi turi gutata bene wacu. Mwizerwa kuko yavuze reka mushyiraho umuntu uzagirwa uhagaze hariya acunga binjiriwe agira gute? Uwo muntu amafaranga ari guhendwa ngo ari gucunga ngo mwizerwa ngo abagiwe yahagombye kuba afashije abakene bangana iki? Yego nawe ahubwo hagombye gukuramo ayo mafaranga akaba ari uruganda yubatse nawe akabonamo akazi muri rwa ruganda n'ibindi. Ariko si ibyo turabibwira abandi ko ari nko guta inyuma yahuye. Wagira ngo abantu ntibarebe ngo barebe n'amateka ngo banashingire ku bandi bantu bagiye bavaho mu ubwo buryo nuko bagiye bavaho, none ngo icyo kintu bavuge bati iki kintu kirarenze. Banyarwandakazi rero ibi bintu twagombye kureba uburyo birangira neza. Ariko FPR tujya tuvuga tuti mu gihe gifite ka kagozi kayiziritse nta kantu gato tuvuga, kuko burya nta butegetsi bubaho iteka n'iteka. Imyaka bamaze ni myinshi cyane, ntiwamenya ko n'ejo baba bahari cyangwa ejo bundi cyangwa ryari. Bagombye kuvuga ati mu gihe tugifite ka kantu ko kuvuga ijambo twagombye kureba tuti tureka turebe kure mu uyu munsi wa nyuma. FPR rega burya yumvikanye n'abatavuga rumwe nayo, niyo ifite inyungu nyinshi cyane kurusha abandi, kurusha abatavuga rumwe nayo. Burya njya mbabwiza ukuri, burya inkoko iyo yikoreye amagi nko kwitera iyo itomboye kumvi cyane nko ifite iki ifite imishwi yumvikanye n'igisiga ntibigende gute? Niyo ibifite amahirwe cyane kuko izarera ibyana. Ni kimwe n'inkoko zitera n'ibiki. Nicyo ni mu rwo rwego nibo banafite ubutunzi bwinshi cyane babandareho bagize gute mu gihe bakumvikana n'abatavuga rumwe nabo. Rero ntekereza ko aribo baba bafitemo inyungu kuko abatavuga rumwe nabo birirwa batwita abakene, batwita abaterura amakarito, batwita ibiki byose bimwe leta zababandiriza zabitaga ubu nitwe babihinduriyeho. Ni ikerekana ko ntacyo dufite twebwe, ntacyo turamira mu gihe bo baramira byinshi. Ariko batekereje ko kubiramira nyako ari ukubibandararaho bakabiryamaho bakagenda bakaryama bakabigoneraho bagasinzira. Ibyo ngibyo reka da ntago bijya bityo. Nuko rero reka rero twigarukira nanone kubyo batito abangaba nabo babivugaho cyangwa se aba bandi, ariko twebwe ngira ngo turerekana point of view yacu, tukerekana n'igitekerezo cyacu ku bintu byahagombye kugenda bushya. Twongere tugaruka ku cyo bita igihugu icyo aricyo. Turebere hamwe ibyo bintu koko. Uyu munsi rero ku ya mbere Nyakanga 1962 niho abazungu ko bemeye bati u Rwanda rugomba kubona ubwigenge bwabyo rwabyo nk'igihugu, abanyagihugu bakigenga.
ubwo ni ukuvuga ko bari bakivuye mu gihe cy'ubukoloni, ubukoloni bw'ababirigi. Ababirigi baremera bati reka tubaharire igihugu cyabo bagende birwarize, wenda icyo bajya bakenera bajya badukonsirita. Hari igihe rero n'ingi turi buze kubigarukaho, wenda tubafashe mu miyoborere n'ibiki, we ababiturusha barajya bashyiraho nabo komanteri, wenda turajya tureba niba icyo gihe nta bintu bisa nk'ubu ngubu. Turi buze kureba niba icyo gihe wenda bavuga ko ububirigi nanone bwagarukaga bukagira uruhare mu miyoborere nanone y'u Rwanda mu buryo ubu n'ubu, wenda ntibabaheye ubwigenge nyabwigenge. Ariko turareba niba nanone ubu ngubu kugeza iyi saha imyaka irashize baye myinshi guhera 62 hagiyeho leta ya Byarimana Kayibanda, hagiye abanje mbonye umutwa Kayibanda Habyarimana n'izindi zagiye zizaho mu buryo tugiye tuzi. Ese kugeza iyi saha nta kintu abazungu bakora mu mitegekere y'u Rwanda noneho mu iyo myaka ishize? Nta nama, nta bajyanama b'abazungu dufite, nta bazungu ubu ngubu duhemba, nta barobiste dufite, nta mbega muri make ubukoloni bwararangiye mu buryo bugaragara. Icyo ngicyo tukirebe. Ariko none turirefera ku byo FPR uko ibibona, yo uko ibibona, noneho turebe uko ibintu bigiye bimeze. Hano rero dushobora kwifatishisha inyandiko yo mu mwaka w'2020, mu mwaka w'2020 ni ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi nyine, mwaka w'2020 yasohotse saa 7:36. Ntitwibagirwe rero gusuhuza abantu badukurikira aho muri hose mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Mwese tubabwira tuti mukomere kandi mukomeze mu ryoherwe n'ibiganiro byacu. Tubabwira tuti mukore subscribe, like ndetse na share ku biganiro byacu. Noneho turebe iki uko inkotanyi zibyumva, ntabwo turi uko tubyumva kuwo munsi. Noneho tunanarebe uko ibintu bihagaze ubu ngubu, nibwo tuvuga tuti ibintu mu by'ukuri byagombye kugenda gutya, byagombye gukorwa gutya kugira ngo birusheho kugenda neza. Hano rero baravuga ngo impamvu u Rwanda rutizihiza umunsi w'ubwigenge mu birori, naho ku munsi ubwigenge inkotanyi ntago zemera ubwigenge, kuko zivuga ziti abenshi twari twarahunze. Ariko sinzi niba abari mu nkotanyi bose bari barahunze koko. Biriya bihita bikwereka yuko abafite power bashobora gufata ibyo byemezo koko, hari abari baragize gute abatari bari mu gihugu icyo gihe. Kubera ko niba icyemezo cyemeye ati ntituzawizihiza nk'uko iyi nyandiko ibivuga, impamvu u Rwanda rutizihiza umunsi w'ubwigenge mu birori. Mu bindi bihugu umunsi w'ubwigenge ni umunsi ukomeye urangwa n'ibirori by'akataraboneka, gusa mu Rwanda siko bimeze, kuko uyu munsi ufatwa nk'uko Abanyarwanda bahaweho amahirwe yo kwigenga, abari bayoboye bagahitamo kuyatagaguza no kwigumira munsi y'itegeko ry'ubukoloni. Bahisemo ngo gutagaguza ayo mahirwe no kwigumira munsi y'itegeko ry'ubukoloni. Kwigumira munsi y'itegeko ry'ubukoloni. Impuguke mu by'amateka y'u Rwanda politike zemeza ko tariki ya mbere Nyakanga 1962 u Rwanda rwabonye ubwigenge. Turi kumvuga inkotanyi zibitekereza. Ntimwumve ngo nuko ndi gusoma ahantu bumva nsoma ati ntukagituza naho ibyo binyandiko by'inkotanyi, ariko twumve zo zitekereza gute ku iki kintu. Natwe dutekereza gute ko tubona ibintu bwa nyirarubeshwa, kuko rutigeze ruyoborwa nk'urwigenga kugeza kuwa kane Nyakanga 1994 ubwo izahoze ari ingabo za RPA zabohozaga igihugu zigahagarika jenoside yakorewaga Abatutsi. Mu kiganiro tutarutana Imana yagiranye na The New Times yagarutse ku bijyanye n'ubu bwigenge bwa nyirarubeshwa. Yagize ati ikibazo suri ya munsi ubwawo, ibindi bihugu bya Afurika byabonye ubwigenge kuri uriya munsi, ariko ikibazo nyirizina nuko ababonye ubwigenge bahisemo kuguma bakoronijwe. Uko Rutaremara abona ibintu bijya gusa neza nuko senateri Mugesera Antoine wari ufite imyaka 20 u Rwanda rubona ubwigenge abibona. Mugesera icyo gihe wari umunyeshuri, ni umwe mu bantu biboneye n'amaso yabo ibendera ry'ububirigi ryururutswa iry'u Rwanda rizamurwa nk'ikimenyetso ntakuka cy'iherezo ry'ubutegetsi bw'ababirigi.
munsi yashize senateri Mugesera yumvikanye avuga ko igisobanuro cyacyo cy'ubwigenge kitayagezweho mu myaka 58 ishize, aho yavuze ko ibyabaye byari ibyanyura rubeshwa, avuga ko abanyarwanda babeshywe. Ibi byose aba bagabo b'inararibonye babihuza n'umuyobozi w'ishami ryigisha ibijyanye n'imiyoborere muri kaminuza y'u Rwanda, Dr. Rafael Nkaka, uvuga ati: ntidushobora kwerura mu buryo bw'amategeko ngo tuvuge ko ubwigenge bwabayeho. Dr. Nkaka avuga ko mu myaka 90 ishize igihe cy'ubukoloni cyateganywaga n'itegeko ryo kuwa 21 1925 ryagenaga u Rwanda n'u Burundi nk'igice kimwe kiri gukoronizwa. Yagize ati: iryo tegeko ryari itegeko nshinga, ndetse na nyuma y'ubwigenge muri 62 ryakomeje gukora. Ku bw'ibyo, mu buryo bw'amategeko ntabwo twari twigenga, ariko mu buryo bwa politike twarigenze. Mu buryo bw'amategeko ntabwo twigeze twigenga, ariko mu buryo bwa politike twarigenze. Igihugu cyaguye mu maboko y'ishyaka rimeze nka apartheid. Umushakashatsi ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994, Tom Ndahiro we ngo yemeranya na senateri Mugesera ko ubwigenge bwo ku ya mbere nyakanga 62 bwari nyirarubeshwa, kuko Tom Ndahiro asanga ishyaka rya Kayibanda ryarimakazaga ivangura n'igitugu ritashakaga ubwigenge, kuko ryashinzwe ngo rikorere mu nyungu z'abakoloni. Yagize ati: ubwigenge bw'u Rwanda bwo ku ya mbere nyakanga 62 ntacyo bwari cyo uretse insinzi y'ikibi. Ubwo ishyaka rya Parimehutu rimeze nka apartheid ryaherezwaga ubuyobozi n'abariremeye, ariko abakoloni b'Ababiligi hari ibihumbi by'inzirakarengane n'abanyarwanda bahejejwe mu gihugu by'abaturanyi nk'impunzi zavuye mu gihugu zihungisha amagara yazo. Iri shyaka rya Parimehutu ryari ryarishinzwe na perezida wa mbere w'u Rwanda Gerigwari Kayibanda mu mwaka 1957. Iri shyaka rya Kayibanda ryaharaniraga cyane uburenganzira bwo kuyobora kwa rubanda nyamwinshi, kandi rikimakaza ihame ry'uko abahutu bari hejuru y'abatutsi. Kuri Rutarima aravuga ko Ababiligi bahisemo gutoteza no kwirukana abari bagize ishyaka ryashakaga ubwigenge bwa nyabwo bw'Abanyarwanda rya Rwanda National Unity cyangwa Union inari, ahubwo bagahitamo gushyigikira Parimehutu ngo ifate ubutegetsi binyuze mu bwigenge bw'ikinyoma. Bo ahanga reka tugaruke kwiyira runari nduzi bari kuvuga yuko ngo kuri Rutarima aravuga ko Ababiligi bahisemo gutoteza no kwirukana abari bagize ishyaka ryashakaga ubwigenge bwa nyabwo b'Abanyarwanda rya runari ishyaka ry'umwami. Okay, aha tuwashyize akadomo niba Ababiligi, reka tubaze duhite tubaza Rutarima ikibazo ahangaha wenda dukomeze. Ababiligi batoteje abayoboke ba runari, no kuvuga ko batoteje umwami n'abamuyobokaga. Umwami arahunga, umwami yarahunze, abo bahunganye baragarutse bamugira umwami, abo bahunganye baragiye bamucyura mu cyubahiro bati ngwino utahe dore inzu yawe, ubu umwami ugendeye ku itegeko nshinga cyangwa se ubu umwami w'ubutaka cyangwa se ariko tukugarure nk'umwami kuko wagiye uri umwami. Umwami yagarutse ari iki? Yagarutse nabwo byabanje kuba urubanza, bajya kuburana bampyisi bagiye bamuzana ari umurambo. Bose aba bamuvugira baramukundaga, kuki batamuvugiye bati garuka nk'umwami turarwanye turatsinze ngwino utaye nk'umwami? Ahangaha rero sinzi ahangaha niba bataba bagiye gusa n'abirukanye umwami, tujye tubivugisha kuri kuko umwami yahunganye n'abantu baragaruka, kandi koko bavuga ko bari bari mu karengane. Ababiligi bakoze akarengane birukana ubwami, birukana n'umwami, bityo nta independence yanabayeho ko birukanye igice kimwe cy'abanyarwanda. Ese icyo gice cyagarutse kiri sud cyagarutse kirini baravuga bati ducyuye umwami wacu nguyu
yongeraga ruko ko bya bindi tutabyemera ababiri baraturiganyije turenga ibi mwami genda ubu mwami twongera duhindura ibintu bari banabonye opportunity nziza yo kugira ngo bagarure ibyabo none se bo twabavugaho iki none ahangaha ubwami bemera bwo barabwemeye point d'interrogation akinge cy'urutaremani cyo yahagombye gusubiza kuko aravuga ngo kuri rutaremani aravuga ko ababiri bahisemo gutoteza no kwirukana bari bagize ishyaka ryashakaga ubwigenge bwa nyabwo bw'abanyarwanda rya Rwandese National Union inari ahubwo bagahitamo gushyigikira Parmehutu ngo ifate ubutegetsi binyuze mu bwigenge bw'ikinyoma habaye ubwigenge bw'ikinyoma rinari irirukanwa yirukananwa n'abatutsi benshi baragenda mu kugaruka gufata igihugu inari yagihinduka ibarana igindi bamwa FPR umwami arasigara barata umwami yagarutse ati aho hano niho wagakwiriye noneho kuba bari kugira kuko amateka burya mu by'ukuri hari ni ufite imbaraga ni uvuga amateka kandi akavuga uko yashaka ahangaha niho hantu twese ngende kwibariza cyangwa se n'uwari wese yabyibariza tubyibazeho iki kintu nk'abantu icyo gihe ndumva n'icyo gihe ntitwari tunariho ariko babanoza babarutarimara bari bariho n'uyu bamugesera agize ati nari yashaka ubwigenge bwuzuye cyangwa bwa nyabwo ariko yaje kwirukanwa n'abakoloni bafatikanyije na Parmehutu ku munsi w'ikiswe umunsi w'ubwigenge habayeho amahitamo mabi yo kuguma munsi y'abakoloni aho kwibohora byuzuye kwibohora kuzuye kwabayeho mu mwaka 1994 okay baribohoye kuzuye koko kandi bagiye bafite umuntu bayoboye ariwe mwami na runari yabo runari rihe umwami arihe byagenze bite no mwami nawe bamukoreye kudeta bari bamukoreye kudeta bari ingwe bamukora nk'ibyo nk'ibyo ububirigi bwamukoze se nicyo kibazo ngo habayo kwibohora kuzuye kwabayeho ibi rero muri politique sinzi ukuntu umuntu yabifata kuko niba tuvuge leta ya mbere ngira ngo abantu bari muri generation zacu wenda tujya kungana ntago bavuga ngo bayiziho byinshi cyane kubera ko izo leta za mbere bavuga ngo bayizo wenda tuyizo ku duke no ariko kuko twara ukurikije uko abantu banganaga wenda bo turi muri generation imwe hari ibyo twagendaga tubona duke gutyo ari kugereranyije ariko nko mu rwego rwa politique twari tutari abanyapolitike tubaye abanyapolitike vuba ari kugereranyije nibura urareba leta ya mbere ibyo yemeraga ivuga iti bariya gutya na gutya naba ngabo tuvuga niyo ngigarutse n'uburi yavuga iti ibi ngibi FPR ivuga ntaho bihuriye n'ibi ngibi ariko icyo twibazaga hanga ni kwinyanika ishingiye kuti ntabwo ubwigenge bwabaye uko ababirije abakoloni bakoze igihe ngiki bafashaga kwimakaza abantu bamwe barangije birukana abandi babirukana n'umwami wabo n'ishyaka ryabo ariko abo ngabo batashye icy'abantu bibazaho batashye bate uwo babirukananye wagiye ari umwami wabo bayoboye byagenze gute yaje gute nawe yakorewe kudeta aho birivazwa itariki ya kane Nyakanga ari nawo umunsi Rwanda Patriotic Army RPF yafashe igihugu ihagarika genocide ngo genocide yakorewe abatutsi 1994 yabaye nk'igaruriro mu mateka y'igihugu uko byaba byaragenze kose Tito Rutarema aravuga ko tariki ya mbere Nyakanga 6 itirengagijwe kuko kubera ko ari umunsi ubuyobozi bwariho bwabonye amahirwe meza yo kubohora igihugu ahubwo bakayatera inyoni nibyo ngibyo nyina aravuga ati ntago bwirengagijwe ntago rero kuvuga ngo reka mbabwire tujye nibya bindi ntitwe reka mbanze ndangize ati bakoze amakosa bahitamo kuguma bakoronijwe ahubwo aho kwigenga Tito Rutaremara ntiyemeranya n'abavuga ko uyu munsi utizihizwa cyane ko ari umunsi w'ikiruhuko nk'indi minsi ifite icyo ivuze mu mateka y'u Rwanda nyine aho kugira ngo bizihize nabari ko baza kwinyuramo ukurikije hanga ari kurangiriza ati ntiyemeranwa n'abavuga ko uyu munsi utizihizwa ni ukuvuga ko kuri we yemera ko uwo munsi wabayeho kandi wizihizwa ariko mbega ati nubwo tutawufata nk'umunsi twabohorejeho igihugu ni ukuvuga ko niba byaragenze kuriya Karasira sinzi ukuntu yajyaga bisobanura numvise no mu rubanza rwe babimurega Karasira mu rubanza bye bigarukamo kuko Karasira we yaravugaga niba ndumva byaracyaraje mu kirego avuga ngo
sinikigano ngo yari yakoze numvise abimurega mu rukiko ngo yavuze ko bariya ngo batsinzwe baragenda ngo bavuga ngo aho bambariye inkindi niba batahambarira ubucocero ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ngo ntibategekwa n'abantu barabagaragu babo ngo bafata inzira barigenda karasiri cyo bakimureza mu rukiko nibutse ku urwo rubanza rwe tunibuka ko mu kwezi gutaha nyine ubu kwezi ariko ari buburanemo agaruka mu rukiko ndumva n'icyo kirego kirimo azaba ari guhanganamo nacyo ku urwo rubanza ni ibyo ngibyo rero muri rusange noneho rero ahangaha nibyo twavugaga tuti buri mutwaro ugiyeho ni ukudekiriva ibyo agize gute ibyo abereyeho n'ubu ngubu uzarebe no mu busesenguzi bw'abantu batagize aho babogamiye cyangwa abantu bareba baravuga bati n'ubundi Afurika yabaye nk'iguma mu ndagizo cyangwa mu bukoloni n'ubundi umuzungu araza akagukoresha ikintu yishakiye cyose kubera iki kubera ko nanagendeye no kwiba ingibi na FPR nayo ntiwagenda ngo wemeze ijana ku ijana nubwo ivuga ngo twaraje ngo bigenda gutya na gutya ngo none se yaraje yirukana ababirigi ntabwo yaze ngo isange ababirigi ari bo bagitegeka kuko ababirigi uzumve ko nibo bari barakoronije u Rwanda tujye dutandukanya wenda imiyoborere ushobora gushinja ko ari mibi tuyitandukanye n'imiyoborere y'icyo bita ubukoroni ubukoroni ni igihe abazungu bazaga bagafata ibyemezo byose abazungu bari bafite ibyemezo byose bafataga ariko bikitwa ko nubwo bavuga bati byabaye mu nyandiko gusa ariko mu rwego rwa politiki byabaye muri politiki ariko ubundi bisigara basa naho bari kubakoreramo hariya harana none abaza bavuga bati kiriya gihe ugereranyije yuko abanyarwanda batari bakamenya wenda leadership habaye ibintu byo gukorana bya hafi kandi nanone iyo nawe iyo narebye hari abazungu tujya twumva ngo nabajyanama bo muri presidence nabaki niba ari byo turashye tuba turi ko hano twungurana ibitekerezo niba koko nta bajyanama baza ngo bajye baba bajyanama baba ngaba cyangwa babe bafite ibyo bakorana cyangwa bafite inshingano runaka hari nabo tubona amazina y'abazungu ni mu kiye kigora nabonye mu izina rita sanira inyarwanda hari ukabona nabyo ibyo ngibyo ukavuga uti si nabo baje noneho gukora muri ya suforume y'ubukorone bitewe n'icyo bari kubona babarusha wenda niba baravuze bati niba si ukubavugira nibwo u Rwanda rukibona independence ujya imiyoborere igende neza ariko wenda tugumye duse n'abagumye gufatanya kugira ngo tuzamurane buriya byabaye nka ntuza nk'ikintu cya cohabitation cyangwa se kugira kungurana cyangwa se gufatanya muri rusange nk'uko u Rwanda rushobora kwitabaza Tony Blair cyangwa se Bill Clinton uzaba umujyanama wa perezida muri ibi ngibi akubwira ati kora ibi n'ibi ujye ujya no kumpakirwa ibwami two kwirengagiza iyi saha babwize ukuri tunanakoze analyse neza tunanage ibi ngibi nkotanyi zivuga ziti u Rwanda rwabonye ubwigenge nyabwo muri 94 ntekereza ko nyuma ya 94 nako mbere yaho n'ubundi abanyarwanda nibo bari bari muri institution zose nko ku bwa Byarimana abanyarwanda nibo bari muri institution nibo bari guhera mu rwego rw'igihugu kugeza kuri ba konseye n'ibiki byose aho naho wari kubona umuzungu ngo ari kugira gutari kuyobora ngo ari kuyobora ibi n'ibi niko twebwe twabibonaga ariko muri rusange urebye Afurika n'ubundi ubungubu irakora ibintu ariko ibanje kubwirizwa n'iki ibanze kubwirizwa n'ibyo bihugu by'ibihangange kubera iki kubera ko Afurika n'ubundi uko bigaragara nuko twebwe tubibona Afurika yakagombye kwigenga sibyo nyakwigenga nyabyo kurebye mu gihe cyose yaba iri mu maboko y'abaturage nyirizina roshye ntabwo byita ko ari ibintu byoroshye biradusaba ubwenge kandi bigadusaba abaturage kuba vigila abaturage babaye vigila rero bagacunga sana bagacunga neza nibo bazamukamo babayobozi beza bagize icyo bazamarira Afurika n'ibindi byose Afurika irigwishwarashwana imipaka twakoze Afurika yunze ubumwe subukibuhe bumwe ntigira isoko ihuriyeho imipaka irafunze aho bagize u Rwanda turi muri East Africa ntushobora kujya Uganda ntushobora kujya Congo ntushobora kujya Burundi bitumariye kise yanze ikibazo dufite abirabura reka rero tugane ku musozo
tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu, uburyo mwakoze subscribe, like ndetse na share. Reka tubabwire tuti Uwiteka barinde kandi ikiganiro nakagaruka. Ni Mwizerwa Silva, Perezida Face Mbera kuri Kigali mu Rwanda, kandi mukomere cyane, turabakunda kandi turabazirikana. Ciao.